Ndakuramutsa Mariya, mubyeyi w'ukuri, waturutse ku Gisenyi ugendera muri Payero. Turaje ngo turengere, dore tugoswe n'icyaka. Ariko se uno muhanda niba ugeze iwanjye, cyangwa nk'uko ndi kubona imisozi igenda, buriya iwanjye ntihari bunsange inaha koko? Njye numva bavuga ngo iyo umuntu anyweye inzoga atariye ngo arazinda. Ni byose koko? Burya ntabwo njyewe n'ubundi impamba ndayigendanira. Hano ndebe ko ndi buzinde, ntabwo nasinda. Yakoze n'amapantaro atangiye kunjabuka se koko kandi nasinze kwe? Mbanze nyazirike ipantaro ze nayo arashaka kunzebya mu bagabo sera ngo nzebere mu bakwe. Ntabwo ibintu byose burya bisaba ubwenge. Iwanjye ngo nyiramariza wanjye ari bumfate neza uyu munsi ra. Nareke gunga bunize guma nariye ari ikibazo, ubundi mfite, ubundi mba nariye njyewe buri wese. Abantu bavuga ngo kunywa ngo ni ikibazo, kunywa byije ubundi tuba twiguriye, twakoreye ayacu. Abagore nabo bayizigaye mu rugo ngo ari ngo aratetsera. Yakoze uriya mugore ba ibintu byose burya bizaba kunywa umuntu yariye. Iyo unyweye utariye inzoga zirakwica, ariko njyewe nariye ntananyweye. Niyo mpamvu ubu ngubu ibintu byose ari amahoro. Umuntu wenze iyi nzu uri umwenzi wanyawe, ntabwo wigeze ufungura. Nituziramuka tugeze i Kanani nzakuvumbya kuzo nzaba mfite zose. Undi iwanjye niko hatari kunsanganura, kandi ndeba imisozi yose iri kugenda iza. Ibintu byose ni ibintu uburyohe. Nigendere njyewe mwene Gakwaya wa Sebicece, Sebicecere wa Nyirabikari. Ubundi ibintu byose biba ari zawa. Okay? Ibintu byose biba ari mu mahoro cyane. Biba ari amahoro rwose, mbaroga mwa bantu. Reka nigendere koze ariko mfite imbaraga pe, nta kibazo mfite ubu ngubu. Aka gacupa kanteye akanyabugabo. Ubu noneho ndi umugabo w'ukuri wuzuye pe, wuzuye, wuzuye, wuzuye rwose, rwose, rwose cyane. Ni umugabo wuzuye. Pe vraiment, dore donc quand même ndataha iwanjye. Kandi ndagira yari amahoro murumaze, ibintu byose ni umutekano. Mbega ngo biraba byiza! Karuvati z'iki gihe nazo, ewe, zaranyobeye. Uruwero ruwera tumanurira inzoga, isi yose yuzuyemo ibijuma by'inzoga. Buri wese agure, tuzagerayo amahoro. Tuzagenda dute twitwaje amacupa ndetse n'ibirahure? Tugera mu ijoro tuhashinga akabari. Ibintu ni amahoro, ni nta kibazo kibirimo rwose. Rige pale nyumbani, ndagerayo. Nana, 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 papayi, nana, Uramibumba ariko. Nana, Uramibumba. Nana, Amari. Nana, Amari papayi. Nana, Ibumba. Wasonze, Uramibumba ariko. Nana, Ibumba. Wasonze. Ibumba. Kanguya akabumba. Mamayi. Papayi. Papayi. Byose wewe. Mamayi. Iryoshye. Iryoshye. Nta senda irimo. Iryoshye. Nana. Shyira papayi. Shyira papayi. Mamayi. Oya, kabye. Kabye. Utameze. Papayi. Mamayi. Kabye. Mamayi. Papayi. Mamayi. Papayi. Sobanura kurera. Irira. Iri. Yongere. Irira. Irira. Papayi. Bite wa mugore? Mayi. Bite byawe wa mugore? Meze bite? Ni sawa. Meze bite wa mugore? Ni sawa. Yakoze abagore b'iki gihe mwabaye mutera. Mamayi. Musigaye mubyara utunyamaswa tw'udusaza menye. Mamayi. Ego mama. Ibumbe. Papayi. Wa mugore we, Papayi. Musigaye mubyara utunyamaswa tw'udusaza. Nzubizi ubundi yabaze numbereye utavuga, ubundi ibyo mvuga ntabwo ari ukuri. Iyo mvuga z'ukuri. Urimo urahukira umwana. Ubwo ni umwana ra, ubwo urabona ubwo uwo nguwo ari umwana, umwana avukana uruhara. Wa gicucu cy'igisubizo, urimo urahukira umwana. Ubu ngubu nagusuzugura ugahita witura hasi. Hahukira umwana. Abagore b'iki gihe n'ubundi mwaranyobeye, sinzi ibyanyu. Eze ndabeshya? Hmm? Yego mwana we. Njye ntago ari uko nteye, ntago ari uko mpantera. Ariko abagore b'iki gihe mwabaye mutera. Abagore b'iki gihe, reka mbaho nigendere, ndabizi ubu na Nyamariza wanjye yaza kumerera nabi da. Akapu. Genda warusinze, uzagwa hanze. Cyane abana be bawe ubwo nawe warabyaye ewa. Nyamariza wanjye ze buriya we nari bumerere nabira ubwo uriya mugore yaranyije ariko arankumbagaje ndakica mama. Ndarotara mbega ikinyagu gifite ibintu by'ibibunderesi we, mbega ibunderesi, mbega ibunderesi! Ngomba kukibaza amakuru rwose pe, ntabwo cyancika nubwo nimereye gutya. Rega buriya ibintu byose bipfira mu mutwe, uraze kugira ngo cyananira. Reka nze nkwereke mwene Gakwaya. Inyagu, inyagu. Bizeze ikinyagu. Ni byiza. Meze neza. Fresh kabisa. Ndabona uteye neza, ufite ibintu by'ibibunderesi ku ruhande, ujya ku gacupa. Fúnkẹ́ tí ò sínú rẹ̀ ó tiẹ̀ ti jáde, she what? None se wanyemerera tukavugana? Kuvugana icyo wagisinze? Ntabwo mba nazinze ikinyagu, mba meze neza, meze nk'abantu b'abapapa. None se ubaze akantu gatoya se, urankundira? Wifuza iki? Ngize ikintu aho ngaho ndumva tugenda. Uzi ikintu nifuza? Hmm? Nikubwire? Ngaho vuga ndumva. Uracyimfasha maze ibintu bigende neza. Uzi ikintu ushaka? Ndifuza mo Kigali, Shyorongi, tujye i Muhanga. Kanze nyiguhe. Fúnkẹ́ tí ò sínú rẹ̀ ó tiẹ̀ ti jáde, she what? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí. Iby'abakobwa b'iki gihe koko, ubuze nkuriya buriya azakura ameze ate, cyangwa umugabo uzamushaka ntafite ibibazo? Hmm? Ziko kimugaje wowe, kiramugaje pe. Ibinyagu by'iki gihe ntabwo bikigira peve pe. Shwige pe, genda pe. Se, wazara uzi ko wagira ngo ni icya detiri cya daki niwe gakuba bavuze sha. Eh? Cyangwa ndabeshya? Ariko si ukuntu cyari gifite ibibunderesi we, gifite ibibunderesi Shyorongi ngimuha. Ah! Bite byanyu? Murifuza iki? Hagarare. Madamu zihaza ariko. Ntabwo wumva viye. Ese urinde ubundi wowe umpagarika ubundi. Njye banyita Valtere Sivinene Corinne Menirine Babia Fayeri Jene Ubarite Ibyiringiro ya Kanyuza Buroni Gaston Mbonyi. Nyamupfa nibarere yazuka nibaseke. Uno munsi dukeneye ibyo ufite byose. Icyo ni ikivugo cy'abaki. Eh, Ikivugo cya karitsiye. Eh, Mbanze- turashaka ibyo ufite byose. Mwakire babyeyi, Byawe. mbanze mbasomye. Ntabwo turashaka ibyo ufite byose. Aya, baravuze ngo iyo umuntu agiye gupfa ari biba ari byiza. Ese waretse wa mugabo, waretse. Ibyo ufite byose. Turashaka ibyo ufite byose. Bizane. Mundeke babyeyi, mundeke, mundeke rwose. Kora amavuta. Ese mwandetse. Fata ibi biyoga byawe. Fata ibi biyoga byawe. Turage. Zane ibyo ufite byose, turashaka kubigukuramo. Uzajya unywa nkeya. Uzajya unywa nkeya. Uzajya unywa nkeya. Mureke mbereke mwa bagabo. Kapo. Mureke, mureke basi. Kapo, ndabona hari n'umuzigo wa data. Uno munsi turarya. Reka njye nanjye. N'ababyeyi mwe mwabitwaye Reka gake. njye nanjye. N'ubundi, ubundi. Ibyo mwigize uyu munsi turarya. Ibisinzi. N'ubundi ibyo byose. Ibi bisinzi. Uyu munsi turarya. Ibi bisinzi. Byamvunaga n'ubundi pu mutware. Bitari. Ibyo ni ibiki mwigize mw'abana sinzi? Umuntu ntwara gake ariko. Tugutwara gake hejuru y'iki. Aho abo bagabo Kuramo neza. mwokabyara mwe. Kuramo neza rwose. Rwose mubikuremo neza, ariko mundeke n'ubundi. Harimo n'ikofi wa. Byari Harimo birimo n'ikofi wallahi. Zimereze ibi ngibi mbibike iki kintu turarya. Jesus Christ. Ibi ni ibiki muze? Ibi ni ibiki wagisinze? Ibyoze. Ibi ni ibiki koko? Ibyo. Ye baba we, Jesus Christ. Yego umusaza. Ibyo ni ibyangombwa biranga umugabo wa nyawe wagiye mu kabari. Banza urebe, banza urebe, banza urebe, banza urebe. Gare, ibi ni ibiki koko? Ubwo Ubu leta igufashe ntiyakwana. Abana b'abandi nibo bamaze. Waba uri umugabo nyabaki. Mbega igisinzi. Aba bagabo barampemukiye, aba bagabo barampemukiye we. Mbega abagabo b'abagome koko! Ubu koko ibintu bakoreye ni ibiki koko? Ndazitambwa noneho nyamariza wanjye aranyica, nyamariza wanjye aranyica we. Noneho ari bumbaze ko nanywereye n'imyenda yose n'inkweto, ariko nta kibazo, ubwo urwagwa rwanjye batarugozeho n'ubundi nirwo rwamenda imyenda ntibatwara, n'ubundi yanamvunaga, bajyane rwose. Kanisangire nyiramariza wanjye n'ubundi. Ubundi ze reka mbanze nsome nshurure. Nyiramariza, Nyiramariza, dore cyo ngwino turamutware wawe. Nyiramariza we, Nyiramariza, Nyiramariza wanjye, mutware yaje. Nyiramariza, ikingura Nyiramariza we. Ntabwo imiryango isigaye yimuka koko. Nyiramariza, Nyiramariza, noneho andundaje inyuma pe, nziza agacupa. Nyiramariza we, Nyiramariza, byingurira umuzitware yaje. Nyiramariza we, Nyiramariza, Nyiramariza, yingurira umutware yaje, dore arananiwe, ibitotsi ni byose. Nyiramari, ntangiye no gusinzira. Nyiramariza ubu ngubu yanze no kunyingurira ubu ngubu pe.